Yes, ndagarutse nihuta cyane ndagusuhuje none nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV. Ni Vidi Frank nkuko bisanzwe, ikaze kuri mwese aho mwaba muherereye hose. Mushobora kuba mutari mu Rwanda, abandi muri mu gihugu, yewe aho uri hose ushobora kufata akanya kawe ukumva aya makuru ndetse tukugezaho atariho ivumbi. Nguhaye ikaze, ugubwe neza kandi ndashimira n'Imana ikumpera ayo mayinite kugira ngo turusheho gukomeza kubana mu makuru atariho ivumbi mbagezaho haca kuri Rwanda Paparazzi TV. Yes, reka twihute cyane, gerageza umfashe noneho sharing ayo makuru ku nshuti zawe baba ari benshi cyane, baze dutaramane noneho ubundi turushaho kumenya ibiri kubera kuri iyi si yacu dutuyeho. Reka twihute cyane noneho tujye mu makuru atandukanye. Reka tujye mu kibuga cy'imirwano, nyuma tuveyo tujye no mu Burusiya turebe itangazo Uburusiya bwashize hanze, noneho turebe icyo riri kuvuga. Uburusiya bwasohoye itangazo rivuga ko Uburusiya bwasohoye itangazo buvuga ko bumaze gusoza amadosiye yose y'abasirikare ndetse n'abategetsi ba Ukraine bamaze iminsi bari gukoraho ankete kugira ngo barebe ibyaha bakurikiranwaho byakozwe nabo mu gihe cya mbere gato intambara itaratangira, ndetse ni mu gihe intambara itangiye abayobozi bagiye bakora amanyanga ndetse bagiye bakora n'amakosa y'abasirikare bafite ibyo bakoze bijyanye no kwica abantu babahohotera ndetse no gukora ibintu bitajyanye n'ibikorerwa mu ntambara. Ibi ngibi nubwo Uburusiya bwitanguranyijwe bukavuga ngo burimo burakora ankete, nakwibutsa ko na Ukraine irimo irakurikirana ibyaha 22,000 byakozwe n'ingabo z'Abarusiya na Ukraine irimo irakora ibyo ngibyo. Siyo gusa, n'umuryango mpuzamahanga nawe urimo gukora ankete kuri ino ntambara yabereye muri Ukraine, ndetse n'urukiko mpuzamahanga narwo rwashizeho abandi bantu nabo barimo gukurikirana ibyaha ingabo z'Uburusiya zagiye zikora muri iyi ntambara ya Ukraine. Rero nakugira ngo nkwibutse ko atari Uburusiya gusa burimo burakora nkete. Iri tangazo rikomeza rivuga ko mu bantu bamwe bashakishwa muri 92 Uburusiya buvuga ko hari abo bufite bwamaze guta muri yombi, ariko kandi bwirinze kugira icyo butangaza ku mazina y'abo bantu. Bwavuga ko bufite abantu 3 bwataye muri yombi, ngo harimo abasirikare 2 ndetse n'undi muntu utari umusirikare. Muri bano bantu, muri runo rutonde tubonamo ko harimo n'abakozi bo muri Minisiteri y'Ubuzima, nabo barimo mu bari gushakishwa mu rutonde Uburusiya bufite. Nanone bugakomeza bukinjira no mu bategetsi bamwe mu bategetsi bamwe b'ingabo, abayobozi b'ingabo ba commanders, ndetse harimo n'abapolisi. Gusa muri rino tangazo rikomeza rivuga mu bantu bamwe harimo n'aba guverineri bo mu ntara zimwe na zimwe, cyane cyane izo Uburusiya bukontorora mu burasirazuba, ariko nanone abenshi bakaba abasirikare. Agakomeza avuga ko ari abantu 92, ndetse Uburusiya buvuga buti igihe tuzaba twababonye bose twamaze kubafata, ntabwo tuzababuranishiriza mu Burusiya. Twateguye kera ibihugu ndetse bishobora kuzadufasha mu kuburanisha aba bantu ndetse bagahanwa. Igihugu cya mbere ni igihugu cyitwa Serbia, icya kabiri ni Iran, icya gatatu ni Bolivia. Ngira ngo urabikurikirana neza. Ibi ngibi nibyo Uburusiya bwahisemo bigomba kuba abatemwe cyangwa kuburanisha aba bantu igihe baba bamaze gutabwa muri yombi, noneho bakakurikiranwaho ibyaha Uburusiya buvuga ko bakoze mbere y'uko intambara iba, ngo bahohotera abaturage bakabica, ndetse n'abasirikare bakoze ibyaha by'intambara bagenda basenya amazu bakabeshyera ingabo z'Abarusiya ko arizo zakoze ibyo byaha. Bati iri tangazo rikomeza rivuga yuko nta munsi n'umwe bazigera babihanganira bataraba kubafata. Ati byanze bikunze intambara niyo yarangira, n'igitarangira tugomba gusigara turi kubashakisha, ariko bibaye byiza twabafata bugwate. Niko itangazo rivuga, kugira ngo tubashe kubashyikiriza izi nkiko zikoze muri bino bihugu kugira ngo bakurikiranwe. Bati bakoze ibyaha byinshi cyane abasirikare, ndetse bafite n'amafoto ya bamwe muza kubona muri ino nkuru, bagenda berekana bavuga ko bafite amafoto y'abantu bari gushakisha. Hari bamwe batweretse ariko abandi ntibabatweretse. Bagera no ku nzego zishinzwe umutekano za polisi, naho harimo abandi
bavuga yuko nabo bari gushakishwa, ariko kandi bakaba batanabavugaga mu mazina, ahubwo bakaba batabavugaga mu mazina yabo nyakuri, ahubwo bayavugaga mu yandi mazina kugira ngo bo kujijisha ejo cyangwa ngo ejo bundi batazatoroka bagatoroka ubutabera bw'Uburusiya burimo burabashakisha. Muri aba ngaba batawe muri yombi nibwo iri tangazo ryajyaga hanze, bagera ku kinyamakuru Globals cyagerageje gushaka kuvugana na Sergei Selaju ariwe muvugizi w'ingabo kugira ngo arebe ko iki kinyamakuru kirebe ko yashobora kumena umuceri akavuga mu basirikare bamwe batawe muri yombi. Sergei Selaju yabikwepeye kure, aravuga ati ibi ngibi ntabwo ari jyewe bireba, ibi bireba umuvugizi wa leta cyangwa umuvugizi w'urukiko. Arabikwepa yanga kugira ikintu abivuga. Noneho ikinyamakuru kiramubaza giti hari abasirikare ba Ukraine bivugwa ko muri rino tangazo batawe muri yombi, byaba bigutwaye iki nkawe umuvugizi w'ingabo ndetse ufite uburenganzira bwo kuba wanabivuga, byaba bigutwaye iki? Sergei Selaju nibwo bwa mbere twamubonye agira ubwoba, yanga kugira ikintu abivugaho. Aravuga ati ibyo bifite ababishinzwe, ntabwo nshobora kuba nakwinjira mu kazi katarakanjye. Ababitangaje ni nabo wari ukwiye kuba wabaza ayo makuru yose bakakubwira abo basirikare abo ari bo. Atariko kandi icyo nzi cyo nuko nzi ko hari ibyaha biri gukurikiranwa ku bayobozi ba Ukraine, kandi byanze bikunze ako kazi kararimbanyije kugira ngo hakomeze gukurikirana abakoze ibyo byaha. Umusirikare mukuru w'Uburusiya ushinzwe gukurikirana ibi ngibi yitwa Alexander Basirakuchi, niwe bahaye uyu Alexander Basirakuchi niwe bahaye ako kazi ko gufatanya ndetse n'izindi nzego z'umutekano z'Uburusiya ndetse n'ab'urukiko kugira ngo bakomeze gushakisha aba basirikare n'abandi bose bakurikiranwaho mu gihugu cya Ukraine kugira ngo bashyikirizwe ubutabera baburanishwe ku byaha bakurikiranyweho. Nakwibutsa ko na Ukraine nayo irimo irakurikirana Uburusiya cyane. Nakubwiye imanza babakurikiranyeho, ndetse siyo gusa n'umuryango w'abibumbye nawo urimo urakurikirana ibyaha bitandukanye ingabo z'Uburusiya bavuga ko ari zagiye zikora. Uretse nayo gusa n'urukiko mpuzamahanga narwo rurimo rurakora nkete zabwo kureba impande izo arizo zose. Ikinyamakuru Globals cyabajije umuvugizi wa leta mu Burusiya, aramubaza bati ese kubera iki mwahisemo yuko abasirikare muzafata cyangwa se babakurikiranyweho ibyaha bya Ukraine, kuki mwahisemo kutababuranisha ahubwo mugashaka kubajyana muri Serbia ndetse na Iran na Bolivia, ni ukubera iki? Aravuga ati kenshi iyo tujya kubajyana tukaba aritwe tubaburanisha, bajyaga kuvuga ngo twararengereye cyangwa se tugira udacuru imanza neza, niyo mpamvu twahisemo kuba twabajyana muri ibyo bihugu kugira ngo bariho baburanira. Ikinyamakuru kirakomeza kibaza uyu muvugizi, kiramubaza giti kubera iki none mudashobora kubaha urukiko mpuzamahanga mu gihe mwaba mubafashe noneho bakaba aribo baburanisha? Arabasubiza ati urukiko mpuzamahanga rubamo Abanyamerika, Abongereza ndetse n'abandi bazungu benshi bakorera mu kwaha kw'ibyo bihugu by'abazungu, ntabwo bashobora kuduha ubutabera nk'uko tubwifuza. Niyo mpamvu twahisemo kwifashisha ibi bihugu bindi nka Serbia ndetse na Iran na Bolivia, ariko umuryango mpuzamahanga ni kenshi twagiye tuwubona urabogama. Niyo mpamvu tutashobora kubizera kuba twabashyikiriza aba bantu turi gushakisha. Noneho nyuma gatoya bajya gusoza, yahise amubaza ati abasirikare mwafashe mwavuze mufite 2 cyangwa 3, mufite bafungiwe he cyangwa bari he? Uyu muvugizi wa leta nanone yabimye amakuru, arababwira ati ibyo ntibiragera igihe cyo gutangazwa, gusa twakubwira ko abantu bashakishwa ari abantu 92, ubu dufiteho 2. Ngayo nguko ayo ni amakuru y'itangazo rya Rusiya bashize hanze ku bantu bari gushakishwa cyane
cyane bavuga ko bakoze ibyaha by'intambara, abandi ngari abagiye bahohotera abaturage bari batuye mu burasirazuba bwa Ukraine, bakaba bamwe baranatorotse ngo batazi iyo bari, ariko Russia ikaba bakomeje kubashakisha kugira ngo ibashyikirize ubutabera. Reka tugaruke mu kanya mu yandi makuru, witeka kugirire neza.